igihe cyo gushyingirwa mbere yo kugira ngo mujye ajye kubanza kureba kuri ya mbonano mitsina akabanza gushora yene intoki akajya gukabaka bakareba bya bintu kubiri ngo yumve kwiriho kw'ibintu biriho pe yasanga biriho rero nawe ugasanga ari mu munezero wo kwishima cyane ariko twebwe niho umutima w'abaguri rwose niho umutima w'abaguri kuko umugabo yajyaga kugushaka yajya kugira ngo akurebe numva turi abakecuru kandi ntibimubuze gushora y'utuntu ngo akabakabare ikintu bimarira umugabo ni uko iteka ahora yoroshye aba yoroshye icyo bita kunyara wakubita imboro ku misundi zikisesa cyane ashimishaga umugabo cyane kandi n'umudamu nawe akaba yishimye kuko yumvaga umubiri we ukora neza iyo atanyaye rero ibyo bacyitaga igihama ugasanga nta ngufu afite z'ubushake bw'umugabo ni ukuvuga ngo umuntu utaraciye imyeyo biroroshye kurwara igihama ni uko nitwa Uwineza Delphine niki uzi ku bijyanye no guca imyeyo guca imyeyo ni igikorwa cyakorwaga cyangwa n'ubugikorwa n'abadamu n'abakobwa abakobwa nyine bakiri bato ubundi byaheraga ku myaka icumi umuntu watangiraga guca imyeyo ni uguhera ku myaka icumi kugeza nibura kuri 35 byakorwaga ababyeyi babyigishaga abana aho bidashoboka bamwe babikuraga kwa ba nyirasenge cyangwa se no mu rubohero ubundi guca imyeyo ni igikorwa cyakorwaga nk'uko nabivuze n'abantu bakiri batoya kugera kuri icyo kigero cy'iyo myaka 35 ariko bakabikora ari igice bari gufata nyine bakurura ibyo bakurura nyine twabaga ari dutoya batwitaga imishino twamara gukura nyine ari tunini bakatwita imisundi noneho muri icyo gihe uko babikoraga ari abo ngabo nyine muri icyo gihe nyine uko babikoraga byitwa ubundi ntago ari nyine babyitaga gukuna guca imyeyo ubwo ni ugukona ni ugukuna gukuna babyita n'ubundi bamwe bavuga gukona abandi bakabyita gukuna none se umuntu waciye imyeyo n'utarayiciye ikibazo cyaba gihari ni ikihe ubundi mu gihe cya kera iyo wabaga utaraciye imyeyo cyangwa gukuna muri rusange uko byagendaga byakuberaga ikibazo nk'iyo wabaga ushatse umugabo hari abo bavugaga ngo bamakubita umwuko cyangwa ngo ubwo umugabo yabivuga iwabo cyangwa mu miryango abantu b'abakecuru ngo bafataga uwo muntu bakamusukamo ivu barangiza bakamuvuma nyine bigaragare ko bamuciye nyine ngo atazakenya umuryango bamuvumaga gute baramuvumaga bakamubwira ngo baramuvumaga ngo agende nyine abe nka bene wabo cyangwa azabe muri bene wabo gutyo guca imyeyo bimariye iki uwayiciye cyangwa se uwo bashakanye uwayiciye nyine ni ishema cya mbere kandi ikindi ni umwambaro kimwe ni umwambaro ku wayiciye ikindi n'ishema nyine kuko ntibizamusendesha icyo ni icya mbere ikindi rero ku mugabo ubundi ngo abantu bayiciye baciye imyeyo ngo biryoshya imibonano mpuzabitsina bituma umugabo yishima
Biryoshye imibonano mpuzabitsina. Bituma umugabo yishima. Okay. Imyeyo bayica gute rero bifashisha iki baca imyeyo? Imyeyo nyine bayica bakurura twa tundi nahoze mvuga tw'imishino bagakurura nyine ikintu bifashisha bamwe bakoresha intobo bakayifata bakayotsa bakayifashisha n'amavuta y'inka abandi bakoresha ibyo bita gutwikumwe abandi bakoresha gutwikumwe bayica mu gihe kingana iki n'icyo gipimo bagezaho ubundi biterwa hari abaca bakagezamo hagati nyine bitewe ubundi abantu bakunda gukoresha urutoki rwa musumba zose musumba zose ariko ifite ingingo zitandukanye bagezaho akagingo ka mbere n'akakabiri n'akagatatu hagati hagati bwo n'aka kangahe n'aka kabiri uturutse Hanyuma ubwo umuntu washatse umugabo ataraciye imyeyo uretse wenda kuba yasendwa ubwo ni mu gihe cya kera ubwo ntawe ntago yaryoshye imibonano mpuzabitsina ku mugabo ntago bishoboka nawe ubwe usibye ko biba ari intuza ariko niyo hari n'igisebo icya mbere n'igisebo icya kabiri ntago byamukunde ntago byakwishima Niki wabwira abantu bananiwe guca imyeyo amahirwe abagihari icya mbere amahirwe aracyahari kuko nimba utarageza kuri icyo kigero cy'iyo myaka birashoboka ko nyine urumva ko byakunda kandi nanone bakifashisha mu muganga n'umuganga yabaha umuti bigashoboka njye ntago nabivuga ntarabikoze Iho abantu bavuga ko guca imyeyo ari ukwiyongerera imibiri Imana itigeze ibagenera wababwira iki ibyo ngibyo ntaho bihuriye n'ukuri kuko burya ibyo ngibyo bafata bagakurura biba bihari gusa nyine icyo bongeraho nicyo cyo gukurura kugira ngo byiyongere kandi urumva ko nimba bigira impact mu buzima bw'umuntu nimba bifite akamaro kuki umuntu atabikora kereka bibaye bidafite akamaro njye numva bibaye ibyo ngibyo n'ibintu abantu bose byose biga ubwo byaba ari ubusa kuko tuvuka nta kintu tuzanye ubwo nibyo twaba dukorera ku isi byose twaba turuhira ubusa utubwiye ko ari umwambaro n'umwambaro mu buhe buryo abantu ba kera bamwe ntago ubundi bambaraga ariko bambaraga imyambaro mito isanzwe ku buryo iyo babaga yicaye wenda akaba yakicara byamurindaga kuba yakwicara ngo ubone umwanya w'ibarukiro wiwe ubashe kuba wamubona kandi n'ubu ni ibintu uba ubona yuko umuntu waciye imyeyo afite mbese ubona kuri we byaba bigaragara neza no mu gihe cyo kwicara ntabwo yaba yumva bimuje ari ajenwe nuko wenda yaba ameze nabi kandi n'umwambaro no mu gihe umugabo bari mu mibonano mpuzabitsina ntabwo wabona uko mbese ntabwo wapfa kuza ngo ubone ba bantu ibyo barimo kwa ako kanya hanyuma watubwiye ko byakorwaga n'abantu b'abakobwa bagiye mu rubohero imbohero manza zitakibaho ngira ngo uyu muco ntiwaba waracitse ubu ngubu kuko nta hantu abakobwa bagihurira cyane ku buryo bakora ibyo bintu ubundi amakuru atangwa ahantu henshi ku mbuga nkoranyambaga biragaragara mu mashuri abana babyigamo yego nubwo batabisobanura neza birambuye ariko mu mashuri barabyiga hari abagifite ba nyirasenge bafite uwo muco n'ababyeyi kwa mu rumungo bakabyigisha abana babo
Ariko hari n'abatabikora. Hari n'abatabikora. Kuko abantu bose ntabwo babyumva kimwe, hari abafite imyemerere nyine y'ibindi bababwira ko ibyo bintu ari ukunyuranya n'amahame y'Imana. Ariko njye numva ko nta muntu nabishishikariza ngo nabyihorere kuko bifite akamaro. Umuntu ugukurikiye kano kanya cyangwa se uzagukurikira atarigeza cimyeyo, wewe uramugira ihe nawe? Inama namugira ni uko agomba gushaka uburyo yabona inzira zo gutuma yayica cyangwa se byanakwanga akitabaza abaganga. Kandi batubwiye ko kugeza ku myaka 35 umuntu yayica bigakunda. Birakunda. Ngira twibutse imiti bakoresha bayica. Imiti bakoresha ni gutwi kumwe ndetse n'intobo bakayifata bakayotsa bakavanga n'amavuta y'inka. Ubu se ibyo bintu ntibiryana? Iyo kibitangira biraryana, ariko iyo umaze kumenyera ntabwo biryana. Guca imyeyo byatwara igihe kingana iki? Byaterwa n'ubushake umuntu abifitemo. Ufite umuntu ubushake bwinshi byatwara igihe kingana iki? Ubundi bifata mu kwezi, mu mezi, mbese byaterwa n'ukuntu umuntu abona we muri we afite ubwo bushake. Ariko mu kwezi byaba umuntu ntabwo yaba akiri wa wundi. Ine n'umunani. Ku bijyanye n'umuco wo guca imyeyo, hari ikintu waba ubiziho? Hari icyo nabaye mbiziho. Watubwiye ikintu cyo guca imyeyo ku bakobwa ni ikintu cyari umuco karande wa kera. Abakobwa bagaca imyeyo bitewe ko ari ikintu cyizihizaga umugabo mu buryo barongoye. Baba usanze uwo mukobwa ataraciye imyeyo. Icyo gihe bafataga ikibindi bakagikubitamo uruho bagashyiramo n'ikibonobono akohereza iwabo w'umukobwa. Icyo gihe inzoga yageraga iwabo, nyina w'umukobwa nta wundi wayegeraga, ni nyina w'umukobwa wihutiraga kureba iyo nzoga ko hari ikintu kirimo. Yasangaga ari nta kintu kirimo, umugore akishima agakubita impundu mu rugo. Ubwo abantu bari aho babiraraga batananyoye inzoga ko bategereje impundu zizavugira umwana wabo. Ubwo nyina yamara kuvuza impundu, ubwo bakarangiza kumenya ko umukobwa we yakuna. Babyitaga gukuna. Gukuna rero byari ibintu bafataga imisundi yabo bakayikurura, bakayikuruza amavuta n'intobo, bakagera kuri uru rutoki bakareba ko bizareshya. Ubwo icyo gihe ubwo umukobwa rero iwabo bakumva ko umukobwa wabo ari muzima, nta kibazo atagize. Ubwo nibwo bateruraga inzoga bagaha n'abaturage bakanywa. Umugabo nawe ubwo akaba arishimye, ntagire ikibazo ku mugore. Umugabo w'uwo mugore waciye imyeyo, ni iki bimumarira kuba umugore we yaraciye imyeyo? Ikintu bimarira umugabo ni uko iteka ahora yoroshye. Aba yoroshye, icyo bita kunyara, wakubita imboro ku misundi zikisesa cyane. Ashimishaga umugabo cyane, kandi n'umudamu nawe akaba yishimye kuko yumvaga umubiri we ukora neza. Iyo atanyaye rero ibyo bakitaga igihama, ugasanga nta ngufu afite z'ubushake bw'umugabo. Ni ukuvuga ngo ubwo umuntu utaraciye imyeyo biroroshye kurwara igihama. Abakobwa ba kera n'abakobwa b'ubu ngubu, ubona itandukaniro ryabo ari irihe? Itandukaniro ry'abakobwa b'ubu ugenzuye, simbajyamo ngo menye uko bateye ab'ubu, ariko ndavuga ku bijyanye n'imyitwarire. Nta myitwarire y'abakobwa b'ubu bafite, kuko ntabwo ibi banabizi abenshi. No kubyumva barabyumva, ariko kubikora ntibabikora, kuko akenshi n'utwo duti bakoresha ntaho batubona bamwe.
ndetse gushakisha cyangwa bagahura n'umuntu wabikoze kera ati ba mwana amwinjiriye ati nakurangira abakobwa benshi batwarira indi wabo ubona biterwa n'iki byo gutwara indi wabo ni ubushyuhe bwabo bakunze kwigirira none se abakera nta bushyuhe bagiraga barabugiraga ariko bari bafite atansiyo yo gutwara inda kuko yatwaraga inda umukobwa muri icyo gihe bakamwohera baramwoheraga nicyo batinyaga agahora agitinya rero kohera ninde wabikuyeho ubwo byakuweho na nigihe aho cyari kigeze uboheraga yarapfaga yaragendaga rwose mu rugo niyo mpamvu noneho ubu ngubu rero ubu nta n'ukitsimye dusigaye tuyigura noneho ubwo twajya guca ya myeyo cyangwa twaba twagiye mu rufunzo guca bwa bwatsi twagiraga imbohero zo kuboha imisambi abakobwa tugaterana tukajya guca ubwatsi tukatondera imisambi tugashinga urubohero urwo rubohero twagendaga mu gitondo tujya kuboha tugataha saa kumi n'ebyiri urumva rero yasaha saa kumi n'ebyiri twajyaga muri rya banga ryacu mukoko y'icyo gihe umukobwa watuzimuriraga akatuvamo twafataga amasusa tukamukubita pe rero tukajya muri ibyo ngibyo nyine tukabikora tukiherera tukabikora ya misambi hakaba niyo yisubiranye y'ibyumweru bitatu bine ukiboha wa musambi watondereye kera mwagezeho mukigira muri ibyo ngibyo noneho rero ibyo ngibyo akamaro kabyo twarabikoraga ariko bikagira agaciro ku mugore n'umugabo noneho ubwo ngubwo ndetse n'umusore wa kera yarakurambagizaga akagusaba igihe cyo guhingirwa mbere yo kugira ngo mujye ajye kubanza kureba kuri ya mbona na mitsina akabanza gushora yene intoki akajya gukabakaba akareba bya bintu yumve ko iriho ko ibintu biriho pe yasanga biriho rero nawe ugasanga ari mu munezero wo kwishima cyane ubwo rero none abakobwa b'iki gihe imyeyo bayica bate ko kuboha bitakiri abakobwa b'iki gihe rero kuko nanjye simbagirira icyizere kuko umukobwa w'iki gihe ntawe ahurira na mugenzi we ngo baganire umukobwa w'iki gihe aho kugira ngo duhure ndi mugenzi we arahura n'umusore aba ari we biganirira ibyo bakora ubwo ni ibyabo natwe byabanga rwose no mu maradiyo hose mwamwumva babivuga nta gitekerezo abakobwa b'iki gihe benshi bafite k'icyabyo ariko twebwe niho umutima w'abaguri rwose niho umutima w'abaguri kuko umugabo yajyaga kugushaka yajya kugira ngo akurebe n'ubu turi abakecuru kandi ntibimubuze gushora y'utuntu ngo akabakabare uba wambaye rwose imeze neza aho wicaye hariya aho wakwicara nkanga n'ingutu yagucika yakwitura hasi ariko ugasanga bifite icyo bikingiye nuko byari bimeze none se abakobwa b'iki gihe urabavugaho iki kwanza ubabona ute abakobwa b'iki gihe se abakobwa b'iki gihe se nakubwira ngo iki umwana w'iki gihe arajya gukura utakimubona uri umubyeyi wamubyira uti ariko se wa mukobwa ubundi buwe ko abandi bajya guca utweyo wowe uzacinyeye mwagiye mushakana nk'abakobwa mukajya guca utweyo hari n'umukobwa w'iki gihe utazi no kuboha ingenge y'umusambi atagiye mu guca utwo twatsi ngo nawe atondere umusambi abuboye nk'abandi none se nk'uwo mukobwa utazi kuboha umusambi kenshi na kenshi hari n'abatazi gutera intabire y'umugozi hari n'abatazi gutera intabire y'ibishyimbo ubwo se uwo ngo yajya kuri ibyo bikinisho akajya gukinisha iyi myeyo rero tubonye ko imyeyo ikubura bayita ngo ni iminyereri iyi myeyo bayita ngo iki imyeyo muca hari niyo twacaga bita imicunduro iyi ngiyi rero uvuga ko igira uruhare mu gushimisha abagabo yo yitwa ngo iki n'imyo yo gusa cyangwa ifite yitwa imisundi abakobwa ba kera ngo ntabwo batahaga nijoro ngo ariko abubungubu basigaye bataha nijoro ibyo bintu byo bizeye kera umukobwa wa kera yabaga afite inshingano umukobwa wa kera saa kumi n'ebyiri
yabaga ageze mu rugo kera bashyiragamo imyugarira ababyeyi bakugarira saa kumi n'ebyiri umubyeyi akaba arangije gushyira umwugariro mu irembo urumva rero uwo mwana w'umukobwa ntago yaje muri iyo saha ngo agiye gusenya imyugariro y'iwabo ise yugariye kindi mukobwa wa kera yamenyaga yuko saa kumi n'ebyiri agomba kuba ahishirije ababyeyi akabagaburira bakajya bakafungura bamara gufungura bakajya mu buriri bakaryama wa mukobwa mu gitondo cya kare igihe ababyeyi bakiri mu buriri wa mwana w'umukobwa cyangwa se n'umwana w'umusore akaba abyutse ajya kuye ya myugariro mu irembo ubundi agafata utweyo akajya mu nzu agakubura amara gukubura wenda agakubura no mu mbuga ari mu mirimo ubundi barangiza nabo ababyeyi nabo bavuye mu buriri bagafata amasuka bakajya guhinga niko mbizi ngewe none ubu ab'iki gihe uw'iki gihe rwose mu by'ukuri umukobwa w'iki gihe se saa mbiri saa tatu ziravuga akiri hanze wagira ngo rero wowe mubyeyi uranamuvuze uti iyi saha uba uri hehe ngo ubundi se urashinzwe icyo ni ryo jambo ry'abubu rwose kera rero twagiraga imishyikirano y'abakobwa tugahura tukaganira tukakora ikantu k'urugomo ariko ku buryo utari bwibu utibagirwa inshingano zo mu rugo none rero ubu umubyeyi arishyira inkono ku ziko akitekera ubundi undi yakarabye yambaye yagiye ubwo si ibyo bintu igitekerezo cyabyo aragikura hehe urajya kumva ijoro kumva telefone irahamagaye urumva se mwarumiwe twarumiwe ariko twarumiwe rwose ngayo rero mwabyiyumviye byo guca imyeyo twese twumvise ko bifite akamaro twumvise ko byakorwaga n'uburyo babikoragamo ubwo rero abadukurikiye nimukore sabusikarayibe ku batarayikora kugira ngo ibiganiro tugenda tubategurira bijye bibageraho neza guca imyeyo ubu byavuyeho cyangwa biracyariho guca imyeyo ntabwo byavuyeho ku bantu bamwe na bamwe ariko ku bandi byavuyeho bitewe n'imico igenda itandukanye abantu bagenda batoragura hirya no hino ndetse biturutse no mu matorero n'amadini amwe n'amwe kuko baba bavuga ngo ni ukwiyongerera imibiri imana itabahaye bakavuga ko ari ibyaha ariko si ukuvuga ko byavuyeho hari ababikora ariko hari n'abandi batabikora bafite imyumvire imeze gutya nuvuga ngo umuco warivangavanze byarivanze nyine bitewe n'imico abantu bagenda batoragura impande zose ariko ubundi guca imyeyo nyirizina ni byiza none ubwo umuntu utaca imyeyo ubwo ashobora gushimisha umugabo gute nimba guca imyeyo bituma umugore ashimisha umugabo birashoboka yuko ashobora wenda kumushimisha ariko ntabwo ntekereza ko bitaba ijana ku ijana bitewe n'uko ubwawe wamaze no kutubwira yuko bitera uburwayi nimba ashobora kuba adafite ayo mavangingo birumvikana ko umugabo adashobora kwishima ariko mu gihe ashobora no kuba yafite ariko hari ikintu kiba kibuze nyine kuko utwo tuntu tuba tutariho ni ikibazo wabwira iki abantu bavuga ko ari kwiyongerera imibiri imana itabageneye mu by'ukuri njyewe ikintu nababwira ni uko n'ubundi umubiri wongerwa aho wari uri ntabwo ari ikosa rero nta nubwo ari icyaha niba ari umuco w'abanyarwandakazi turi abanyarwandakazi ntabwo turi abanyamahanga numva uwo muco bawukomeza bakawukora tukabungabunga umuco w'iwacu ntituce uwo muco wo kudaca imyeyo bakawusubiza aho bawukuye rwose nitwa Mukandamagira Aurensiye abantu ruka mu kagari ka Bweramvura umurenge wa Jabana umudugudu ni Gitega umuco wahozeho umukobwa aho iyo ageze mu gihe cy'ubwangavu kuva ku myaka cumi n'ibiri
kugeza ku myaka 35 yemerewe guca imyeyo. Guca imyeyo ni umuco wahozeho. Navutse abakecuru ndetse na nyogokuru anyigisha uko umwana w'umukobwa agomba guca imyeyo, ko bigira icyo bimarira umugabo iyo muhuje ibitsina we mukobwa cyangwa mugore. Ubwo muri uko guca imyeyo ntabwo ari iyi myeyo yo hanze. Kera habagaho imbohero cyangwa se nk'igihe abakobwa biremaga bakajya guca ubwatsi, ubwo bagera aho bateguye bari buhurire, ubwo nk'abana bakiri batoya abakuru bisumbuyeho bakwigisha uko baca imyeyo. Ubwo ku myanya yacu duhari turiya tuntu.